Nyuma yo kwegeranya abari abahigi b'inyamaswa na ba rushimusi muri Pariki y'Ibirunga, ubu ibumbiye mu makoperative 30, ubuyobozi bwayo nabo bafatanya mu kuyibungabunga ubwerekeje amaso ku bana bato bategerejweho guhindura imyumvire y'abakuru bagitsimbaraye ku byabangamiraga urusobe rw'ibinyabuzima ruri muri Pariki y'Ibirunga itunze benshi. Bamwe mu bana biga mu mashuri yo mu murenge wa Kinigi bagize amahirwe yo kumenyesha umusanzu basabwa mu kubungabunga ibidukikije, baravuga ko bazi neza icyo basabwa. Biratwungura nk'abajaga guhiga, tugomba kubigisha kujya muri club, si bazongere kujya guhiga mu ishyamba, kandi tukamubwira ko n'inyamaswa zidufitiye akamaro n'ibiti, kuko nibyo bikurura imvura, bikaduha umwuka mwiza, n'inyamaswa zigakurura ba mukerarugendo bakaza gusura ino mu Rwanda. Ingagi, ba mukerarugendo baraza bakazisura, bakatuzanira amadovize. Abana baturiye za parike bagomba kwirinda gutema ibiti byo muri parike cyangwa se gutega imitego kugira ngo bice utunyamaswa two mu ishyamba, harimo ingagi, inkende, ishya. Bizatuma nigisha ababyeyi banjye kubungabunga ibidukikije, bitume tubibungabunga neza kugira ngo duhumeke umwuka mwiza. Mu rwego rwo kurushaho kunoza ubukangurambaga bwo kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima muri Pariki y'Ibirunga, abafatanyabikorwa bayo bane bateguye ingando y'abana bato 40 biga mu bigo bine by'amashuri yo mu murenge wa Kinigi kugira ngo basobanurirwe uruhare rwabo mu kurinda pariki. Harerimana Emmanuel ni umuyobozi w'umuryango Muhisimbi, ijwi ry'urubyiruko mu kubungabunga ibidukikije, umwe mu bateguye icyo gikorwa. Bwo kwigisha abana kubungabunga ibidukikije nicyo gisubizo kirambye. Ikibazo cyari kiriho, twabonye ko urubyiruko, cyane abana, bagomba gukura bakunda ibidukikije, bityo bamenya akamaro kabyo bakabibungabunga, cyane ko ari rwo Rwanda rw'ejo. Ndetse burya icyageze mu bana kiba cyageze no mu babyeyi. Mu kiganiro twagiranye kuri telefone n'umuyobozi wa Pariki y'Igihugu y'Ibirunga, Uwingeri Prosper, yemeje ko gukorana n'urubyiruko byazamuye imyumvire y'abangirizaga parike, bigatuma abahigi n'abashimusi bagabanukaho bibiri bya gatatu, bingana na 66.6%. Nko mu myaka 5 twagabanyije ba rushimusi bangiriza parike birenze bibiri bya gatatu, aho wasangaga udutego tuvana muri pariki irenze 1500, ubu ngubu turi munsi ya 500. Bimaze kuba umuco, ubu ngubu ntabwo tukirukanka ku bantu bishe inyamaswa, ahubwo abaturage ntabwo ari ba baturage bica inyamaswa, ahubwo barazirinda rwose. Nk'uko ubuyobozi bwa Pariki y'Igihugu y'Ibirunga bubigaragaza, abazanye uburyo bushya bwo kunyuza abana mu ngando bagamije kubatuma guhindura ababyeyi bagifite imyumvire iri hasi ku kubungabunga ibidukikije n'imiryango Children in Wilderness, Conservation Heritage Turambe, Lion Force Gorilla International Fund na Muhisimbi Voice of Youth in Conservation. Abo bakaba aribo bategerejweho umusanzu wo kuzakorana n'andi makoperative 57 akorera mu ntanzi za Pariki y'Igihugu y'Ibirunga, habumbiye hamwe abantu 3150, kugira ngo barusheho kumenya akamaro ibafitiye. Twishime Jadofis mu karere ka Musanze.